Yes, rekano ngo musuze kandi mwani ikazo umukunzi wacu dema kudukurikira umunsi ku munsi rekangubwire ngo uro gaciro cyane ngo scramble azukanda subscribe ngo gutsana utarawe ikora kuyikora kakanga kugira ngo igihe cyose uzadushyiraho inkuru cyangwa se ikigano najye bashikubakira mu bambere ndetse kandi turusheho no kugeza 25 mu makuru yose ndetse n'ibigano rw'ibitandukanye abitambuka nga kuri Bracket TV none aro nubundi ogire nyemerere unize umwanya mutse cyane munsi turamburire hamwe zipaza amakuru mashya nubundi na makuru akomeje genda ati gisi bitangaza makuru bigitandukanye ni kuva mu rukwe gukuru uyu munsi tariki ya 26 z'ukwezi kwa kane umwaka wa 2024 ngibisanzwe tugarutse mu makuru akomeye cyane na makuru y'intambara n'ubundi komeshe genda ibera ku butaka bw'igihugu cya Kongo ndetse n'intambara yongiye kubura komeshe genda ihanganisha ingabo zo mutwe wa M23 ndetse n'igisirikare cy'igihugu cya Kongo aricyo FARDC gifatanyije n'abafatanya bikorwa babo n'imirwano n'ubundi yongiye kubura nyuma rero yigiye kingana n'icyumweru cyose na mirwano komeshe genda igaragara ku butaka bwa kiragi gihugu cya Kongo ndetse y'imirwano cyangwa se y'imirwano yagendaga iba ubundi kaba yarakomeje genda igaragara nkaho nubundi ari udutero shuma nubundi twagabwaga mu bice bigiye bitandukanye cyangwa se no mu birindiro by'ingabo z'umusko wa M23 ariko nubundi bigatangazwa ko bitigeze bihungabanya abaturage habe na gato kugeza amakingo rero amakuru akomeye nubundi akomeje genda agarukwaho n'amakuru nubundi avuga ko imirwano noneho ikaze yongiye kubura hagati y'izi mpande zombi nyuma yuko nubundi kugeza amakingo yatari hamenyekana amakuru arambuye by'umwihariko kuwagabye igitero cyakomeje na nubundi gihuza izi mpande zombi no mutwe wa 23 ndetse n'igisirikare cy'igihugu cya Kongo FARDC ariko nubundi bivugwa ko ari imirwano ikomeye cyane yakomeje genda ibera ni hariya muri teritwari ya Masisi by'umwihariko ahazwi nko mu gace ka Kirongo ahangaha rero hakaba habereye imirwano ikomeye cyane yahanganishije izi mpande zombi ndetse bigatangazwa ko yari imirwano yaje kuba nubundi yakubitirwamo inshuro ingabo z'igihugu cya Kongo FARDC dore ko FARDC yari yamanukanye ibitwaro byayo karundura ndetse ikamanukana n'abarwanyi bagiye batandukanye by'umwihariko abo mu mutwe wa Wazalendo ndetse n'ingabo z'igihugu cy'u Burundi ariko nubundi bigatangazwa ko cyangwa se amakuru akomeje kugenda atugiraho nubundi akomeje kugenda avuga ko rero izi ngabo z'umutwe wa M23 nubundi zongeye kuba zabahereza isomo ry'urugamba bikaza kurangira nubundi izi ngabo z'igihugu cya Kongo FARDC zongeye gukwira imishwaro ndetse bigatuma uyu mutwe wa M23 unigarurira intwaro nyinshi cyane zigiye zitandukanye bivugwa ko rero ibingibi n'ubundi byaje kuba nyuma yuko hagana mu masaha sata z'ijoro n'ubundi zo kuri uno munsi aribwo n'ubundi hari wongeye kuba imirwano ikomeye cyane akaba ari imirwano yabereye n'ubundi mu gace ka Rwindi by'umwihariko ni muri teritwari ya Rushuru aho kugiza amagingwa rero iyi mirwano yakomeje kugenda ihanganisha izi mpande zombi ndetse bigatuma uyu mutwe wa M23 ukomeza kugenda n'ubundi werekana ko ari igisirikare gikomeye kandi gifite n'imyitozo ikomeye cyangwa se ihagije gije mu bya gisirikare ibi byose bikomeje ndabituma rero rita ko nguyo itegura imigambi yayo mibisha ni migambi n'ubundi igamije kuba yahitana abayobozi bayoboye itsinda rya AFC alias Forever Congo ndetse kandi bakaba bakomeshikana n'ubundi bifuza ko rero ngo bahitana by'umwihariko uwitwa ni Colonel Inanga ndetse n'uwitwa Bertrand Bisimwa akaba n'ubundi ari usanzwe ari umukuru w'uyu mutwe wa M23 ibi ngibi byose bikomeshikana kandi bikurura umwuka mubi cyane no hagati y'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cya Congo aho leta ya Congo ikomeshikana n'ubundi ishinja u Rwanda kuba rukomeshikana n'ubundi mu rwohereza intwaro za gisirikare cyangwa se ibikoresho bya gisirikare uyu mutwe wa M23 ukomeje kwenda ucana umuriro ku ngabo z'igihugu cya Kongo FARDC ibi ngibi bikaba byo bikomeje kwenda bituma uwitwa President Felix Antoine Tshisekedi ndetse n'uwitwa Evariste Ndayishimiye no mu gihugu cy'u Burundi ndetse ukomeje kwenda aba umunwanyi mu buryo bukomeye cyane n'uyu mukuru w'igihugu cya Kongo Felix Antoine Tshisekedi ndetse bagahuriza hamwe imbaraga zo gushakira hamwe rero uko nubundi ngo barimbura ubutegetsi bwa leta y'u Rwanda by'umwihariko bifashishije imitwe nyeshyamba igitandukanye ni imitwe nubundi irimo umutwe wa FDR hakazamo n'ubundi n'imitwe ya FRN ndetse imitwe ya P5 ndetse hakazamo n'imitwe ya Yes muraza kumbabarira akazamo n'umutwe wa RNC n'ubundi nawo usanzwe uberewe umuvugizi n'uwitwa Kayumba Nyamwasa ibi ngibi byose rero bikomeje kandi biteza ikibazo gikomeye cyane ndetse leta y'u Rwanda ndetse na guverinoma y'u Rwanda bo bagatangaza ko kugiza amakingwa n'ubundi biteguye ibitero byose leta ya Kongo n'ubundi yifuza kuba yatangiza ku gihugu cy'u Rwanda dore ko n'ubundi batangaza ko mu gihe cyose leta ya Kongo yahirahira igashaka kuba n'ubundi yagaba igitero gikomeye cyane kuri leta y'u Rwanda n'ubundi ntakabuza ingabo z'u Rwanda RDF zimaze kuba n'ubundi zaba ubukombe hano mu bihugu bya Afurika n'ubundi ari
amasaha makeya kugira ngo nubundi zibashe kuba nubundi zasubiza ingabo z'igucya Kongo inyuma ndetse imirwano leta y'urwanda ikabikomeza kugenda itangaza ko nubundi idashobora kuba yabera mu gucya Rwanda kahubwo igomba kuba yabera ku butaka bw'igucya Kongo dore ko nubundi ari hari ikibuga kinini nubundi gikwiriye kuba cyaberamo imirwano nkoko ingabo z'igucya Rwanda RDF zikomeza kugenda zibitangaza ibingibi kandi bikomeje kugenda bituma leta ya Kongo ikomeza kugenda igura ibikoresho by'intwaro bigiye bitandukanye dore ko ari igugerutse no kuba cyaza ku mwanya wa mbere mu bihugu bya Afrika byashoye ingengo y'imari nyinshi cyane mu kugura intwaro guhera mu mwaka 2023 ariko igize amagingo rero iki gihugu cya Kongo kiri kuza mu myanya y'imbere nyuma y'uko nubundi mu mwaka 2023 mu mpera z'ukwezi kwa karindwi aribwo indege za drone zo mu bwoko bwa CH4B ni indege n'ubundi zizaguzwara mu gihugu cy'Ubushinwa ndetse izi ndege zikaba zisanzwe kuba zizwiho kurasa urufa rw'amasasu ndetse no kuba n'ubundi no kuba n'ubundi zishobora kuba n'ubundi zakora ubutasi by'umwihariko ni mu birindiro by'inyeshyamba cyangwa se by'imitswe y'abayitwaje intwaro irwanya ubutegetsi bwa leta y'igucya Kongo ibingi byose bikomeje kugenda bituma leta y'igucya Rwanda nayo ikomeza kugenda igura ibitwaro bigiye bitandukanye by'umwihariko harimo na systeme zifite ubushobozi bwo kurinda ikirere aho harimo rero ni systeme ifite uburyo noneho ishobora kuba n'ubundi yayobya ibisasu mu gihe cyose byabiraswe kugira ngo byerekeze mu gucya Rwanda bashe kuba n'ubundi byakangiza igucya Rwanda n'ubundi ari ngombwa kugira ngo iyi system ibe yabimenye kare ubundi bashe kuba yayobya ibi bisasu bibashe kuba n'ubundi byajya mu cyerekezo n'ubundi bitapimwe bwiza amakingo rero bikomeje kenda bigarukwaho byo ni byinshi ku butaka bwa kiraga igucya Kongo umusiko wa EM23 ndetse n'itsinda rya Alias Flavor Kongo kugiza amakingo yabo bakomeje kenda bifuza ko n'ubundi babohora abaturage by'umwihariko batuye hariya mu mugi wa Goma ni nyuma yuko n'ubundi kugiza amakingo ya amakuru n'ubundi akomeje kugenda aturuka muri Sud Kivu na amakuru n'ubundi akomeje kenda avuga ko n'ubundi abandi bamotari bagera kuri bane nabo baherutse kuba n'ubundi bakicwa n'ingabo z'igucya Kongo FARDC ibingibi bigakomeza kugenda bituma rero abaturage bada mu gucya Kongo bakomeza kugenda bifuza ko uyu mutwe wa EM23 ushobora kuba n'ubundi waza ukabacungura cyangwa se ukabasha kuba n'ubundi wabafasha mu kubabohora n'ubundi muri iyi ngoyi bakomeje kugenda bagaragaramo ndetse n'icarubozo rikomeje kugenda rigaragara ku butaka bwa kiraga igucya Kongo by'umwihariko mu mugi wa Goma ndetse na hariya mu mugi wa Bukavu ni byinshi bikomeje kugenda bigarukwaho ndetse umutwe wa EM23 n'ubundi wongeye gukomeza urugendo rw'amahoro aho n'ubundi ari urugendo rwamaze kuba n'ubundi rwakerekeza mu bice bigiye bitandukanye bya hariya muri teritwari ya Rushuru rero uyu mutwe wa EM23 muri uru rugendo rw'amahoro rwatangiye guhera ku munsi wo kuwa gatandatu w'icyumweru twasoje aribwo n'ubundi uyu mutwe wa EM23 wakomeje kugenda unatangiramo ubutumwa bukomeye cyane ni ubutumwa n'ubundi bwakomeje kugenda bugenerwa abayobozi bakuru b'igihugu cya Kongo n'ubundi bakomeje kugenda batifuza kuba bagirana ibigano n'izi ngabo z'umutwe wa EM23 ahubwo bakomeje kugenda bawushinja kuba n'ubundi nkutera inkunga cyangwa se uterwa na leta guterwa inkunga na leta y'u Rwanda muraza kumbabarira ndetse kandi bakomeje kugenda bawushinja kuba rero ukomeje kugenda ngo wica abaturage bagiye batandukanye nyamara ibingibi uyu munsi kuba EM23 ugatangaza ko bidashoboka kuba wakica abaturage kandi mu by'ukuri ari bwo ukomeje kugenda urwanira ni mugiye kandi rero abaturage bo mu mugi wa Goma bakomeje kugenda bategura imyigaragambyo n'ubundi yongera guhamagarira uyu munsi kuba EM23 kuba n'ubundi wakinjira muri uyu mugi wa Goma ni nyuma yuko kugiza amagingo ya n'ubundi uyu munsi kuba EM23 rero ukomeje kugenda n'ubundi na utangaza ko rero uri muri operation zikomeye cyane zo gutegura uko n'ubundi wakinjira mu mugi wa Goma na mirwano na busa ibayeho nyuma yuko rero umugi wa Goma bitangazwa ko utuwemo n'abaturage basaga miliyoni ebyiri bityo ko mu gihe cyose n'ubundi haberamo imirwano ibingibi byatuma n'ubundi haburiramo ubuzima bw'abaturage benshi cyane bagiye batandukanye ndetse ibingibi ngo bikaba byanatumye n'ubundi n'ibikorwa remezo bigiye bitandukanye bibarizwa muri uyu mugi wa Goma bibasha kuba n'ubundi byakangizwa n'amasasu n'ubundi yaterwamo n'izi ngabo z'igucya Kongo arizo FARDC ndetse n'imitwe y'inyeshyamba bakomeje kugenda bafatanya by'umwihariko n'ingabo z'igucya Burundi zikomeje kugenda zisukiranya ku butaka bwa kiraga igucya Kongo aho n'ubundi leta y'igucya Burundi iherutse kongera kohereza by'umwihariko ni mu gace ka Kibumba abandi basirikare bagera ku bihumbi bagera kuri 700 n'ubundi bagomba kuba bakifatanya rero na leta y'igucya Kongo ndetse yaba basikire bakomeje kugenda baherekezwa n'ubundi n'amakontineri yuzuye imihoro n'ubundi uwitwa Flex at uwitwa Everton Ndayishimiye no mu kigo cy'u Burundi n'ubundi yakomeje kugenda yohereza rero ku butaka bwa kiraga igucya Kongo ngibashe kuba n'ubundi yakifashishwa rero mu kugenda bica abaturage ndetse no kurwanya uyu mutwe wa EM23 dore ko urugamba rw'igucya Kongo rwo rukomeje kugenda ruhindura isura ndetse rwakomeje kugenda rusa naho n'ubundi ari genocide ishobora kuba n'ubundi giye kubera kuri bura butaka bwa kiraga
kira gihugu cya Kongo. Nibyinshi bikomeje ndabigarukwaho witwa Evariste Ndashimiye wakomeje na nubundi nawe ashinje umutwe wa Ritabara kugenda nubundi ugaba udutero shoma ku gihugu cy'u Burundi nubundi mu rwego rw'ubushotoranyi ko kandi akana ushinja ko ukomeje nda uterwa inkunga na leta y'u Rwanda. Byo turagana tubigarukwaho mu makuru yacu ataha cyo tugusaba na kindi usibye kutwereka ko turi kumwe ukanda kuri subscribe ndetse kandi ukibuka no gusiga igitekerezo cyawe aho ngaho muri comment kugira ngo tujye tubana gatanu kuri gatanu mu makuru ndetse n'ibiganiro bitandukanye tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Ndabakunda cyane, yingiye ni Black TV, ndabakunda cyane, reka mbabwire ngo andi makuru agezweho n'ubu nayo ni mu kanya gatuya cyane.